bakunzi bakadasohoka bamahamba n'abatahira b'amajwi n'amabango by'umwimerere nkuko mwabidusabye muri benshi uyu munsi urwiririza TV rwabateguriye amahamba yo mu bice binyuranye by'u Rwanda reka twanzike nabi bicumbi tujyane mu nganzo Unda kwica bagwamba bacikabamburira umutindi ntopfara hanuka. Nayo narumibira umandi miraro mu mana z'urunga n'imandwa rugwengeri. Kiragaragara niyo mu ngoma kijyaga giturirwa n'ingimbu rubenga zihinda shikija ndagiye mpabuka ya rutinga. Nyaburonga imbibi niyo rumuyonga. Mpabibi ogaboga z'amazo yigera mu ndi ya rwindende nkumbu indotirwa bohizi. Ranguza ndende niyo indotirwa bohizi. Ngamirwa y'urwego mukuru w'indotirwa bohizi impumuri zifizi sona nyina wazende takara cyane yagufatira hamazi urw'imiringaragora yasanze imana yasera urundu kana bohizi rahabanza sanga ingundi babagumugunda yundi cyane yavuze bira mu bunga samwa kwa Rwanda ngerero ndagiye mpabuka yani nkubi cyiki ntobara ko ari hahunga umuntu kingurwa biya nkumbu yubahira gwezuri akanigirya ruje borirameze Rutunga na Gasabo, Gicaca na Gisasa, Gikomero na Bumbogo, nimwe zihira ingamba. Nyende ni mugenda shamba mushikirwa amagambo, igira amahingo kameza mu mahinduri kigaramiza igije ya ruta mu Rwanza vu. Rwanindi nkwara ra imirindi miremire ya rusangwa n'imihigo. Nkundi nyamibwa hinyuriye rwondi ndikiri inyana ngo umunsi yabyaye uburiza hazaba ibirori. Rwanindi sati sote kuvuga imihigo. Munda ni imaze teja kintwari kizihira ingabikabera imfuringobo igacurangwa n'umuhima wambaye ingwe zikuka ruvoma igigije ruta mu Rwanzovu ariho ni indiye ururwe rongo rw'umugoroba urwarura bururembere zirutukuza amaso rugataha imbere mu mbungira mihigo igigije ni ya ruta mu rwa rutebeza mvuga nkundi inkuba ya rugogwe ntigumirwe n'urugoyi Urugari rwari rutamirije rugara amazi hindura nani yaruta mu rwa rutereza mvuga Iyo ni indi nshamangazi ya bigari Ishyanga ntikireka bashyira mu mwugari ya ruhago rwa rwambana Nkunda ni indama ndende ngagaza biguya nyarugwagwe Nino mutakisha w'intambara ntirwanira ingoma imigerera Nahubwo iyami ikayigira mu mihigo ya ruta mu rwa rwambana Ndani nyamama ndende nyabunga ibizigira ibunganya na munyuzangabo Yagwaho ndi bareka bijingende furazi kinda kamitari zigije ruta mu rwa budigiri Undi rwirongo rwo mu rwaba rwarura bururembe zirutukuza amaso rugataha imbere mu mbungira mihigo ya ruta mu rwa mubambarangwe Undani indi nkindi ni mugenda shyamba nkunda na bihagwa by'uruhihi bya nyaguhirwa n'ingongo rugina rw'indi mwazi muganza ntigwa bizi ibyuma ingabo zesereza mu byimbi jigije ya ruta mu rwa kome uraho na nkuba yihitiye mu miheto niyo nyamugenda ariho akamagama ngo yanga akaneguro ka rubanda ni ya ruta mu rwa rubambana Nyaruguru y'abarinda n'abarindangwe ni munyosha imishana na mwizihira ingamba muri shotore twishime. Tenda Furayimana uri imanzi ye. Henda muti mukesha Imana imanzi zihinduye guta. Kandi mujya kubangurira inka biruta kwicara dore gutunga imfizi bitera ubugabo. Mwina mfizi ntukarara isumba gicura ntugatubangane rembo ritaha inka ntugasiba imyuga ariko. Tichani wa nuka sivi fumba ye Eda muguri mnisa nuka laru muka bomuko Gab mnisa nuzi ye ufe jire mburi zako Dabu ginha ye Dabu ginha ni nati nati rama gawa wa itunze wa mune na wa muko yu muge Wina mugiri nyanji nyanji gwa ni gande ya ganda wa shumba wa kai gandu zi muge Ziri miji kwele rachi umuko damu remwe umukobwa wagikuwa aho ni gisabo kuri rero zirimo urwiru nkuko uyu mukondo muremure zirimo ibihogo bihote amahembe maremare
kandi buryo gira ngo yabamurukenyera rihemba ryaya numuhigira umurizo y'ikomisari ye ya ibyaje yaje nyanga mugayo yahita buyinzo bizubarira sirimo ngabo yananiye umugaragu nyirayo byayigagara na ngabo yanze uruhimbi mu ruhinga rwa kinihiri mwe yateye sibasaba gahinda ngabo yanze abatukira batonga nabo ntibatuba kwino kano kajya kurenga ruguru kwishyamba ndampamagariza bireshya n'ingomyi zisome ku mazi bisirene majyana ngabiranyikira ijisho nyibira amazi kwibiri zirimo ishongori yanze gushoka inkomati nkazaragiye abagabo kandi buryo uramenye ntuzarumanze mushiki w'imvi bayibambe bindi jana bari biri bawaje mundira ngabo yanze gututira ngabo yanze uruhinga mu ruhinga rwa kinihiri mwe yateye sebasura agahinda y'igihije mutari Gazava tutti a votongo non gonivo tu non gava we Mundanga imanza kumwera mu migende yo kwa mpongo ngo inkongoro zo kwa muganga zirahabo Sazurebe ngabo yica bagomikaramya bagomikaremereza n'abare mu ruhimbi yaraza kuryamira ikibero ngo batayirebe ikibego igasangura Yakuriza rukara rwikubisa umutare mwitaba ry'umugwango umukabura cumu yayihawe na ruhezamihigo Zazureba umurera abana impunga hiti cy'umugambi ndatirwa abahinzi barahe umujyana ba n'inka ya namba Inyenyeri yarubona urwango ndimo yamurikiye abakamyi n'abakamisha bakamahoro ntibayihwezana ngabo Indeni temisi zigahanu nijua bala jijana niba jijanda Dari njeri ya zubuga buga na munima Bawa konga wahi ya sharo narunya Nimu charko ya kwa narubu ya mireja undi umene langa vizahe Zazurele Si daji zuwa mpaye shiki ndaja batabizi basi ndaji za magabwa nzidu chirumuhira bahinzi bahingutse Muhaye we hunda mwagaji fizi hunda rusengwa mugore ntukarara umugabo fizi ntukarara isumba mushumba ntukarara umuhani Dore rubibi rubereye ibirori intore zibereye guhamiriza mudahamagaza impamvu ingoma nziza bayihamagaje umunike Induru ivugije remeye mihigo ngo ibitugu n'iby'insengo mihigo Imata ugao imwenze gukuka ku manywa y'uruhanga bagabanywa bakecuru bamubireka batayire bamwica bigasangura Zazurewe indago migo Iyo baganwa baganda zikuka nyamagana Bagaba bayivuganye n'ibigwi n'umubera birori Mbere gabiriya Ngawe yica bagwa mikaramya Bagwa mikaramereza n'abare mu ruhimbi Igiye amabera atunga abashumba ku ishyamba abagore basiganye kujya mu mugore mwiza ntukarara umugabo mfizi ntukarara isumba mushumba ntukarara inkongoro mukobwa nawe ntuzihe birembo rizagobora rumburu wivugira ku muvumba rumuzi byari imivandi inkurikirane za rubanda muragakura Dore umujyana ba n'inka ya namba umugenda arihumbye bwira rigahundagara yarikojeje inkokora hasi inkoko ziranaga takumushoza ntakumwimirize na nijoro ryana niy'abarinzi Yatazira ni nyirakigwe niyo ntarihora n'umurenzi yakabara impaka barazi yasenda shoga inka ndagira abashu Zazurebe bigutuwe iyeee
Shuti z'urwiririza TV ntitwanzuye turanzitse. Ubutaha tuzabagezaho amazina y'inka, imyoma, imvura no kudahira. Muhora n'Imana murakabyara mwabyaje. Numukunzi wanyu wakadasohoka Kanyandekwe Jean Pierre.